reka duherere kuri izi mfura ziruhande rwe murabana kwintambuko n'ingendo byiza bibereye abasore beza kwa Serugabika bitaramo byiza twataramanye wari mfura tuzahora tugukumbura tuzahora dukumbura ibitaramo byiza twagiranye wadutoje umuco mwiza nakwe tuzawugenderaho tugere ikirenge mu cyawo ayo mashabere bari abasore beza bo kwa Serugabika barimo batambuka ati reka nakwe tukwifuriza ishya n'ihirwe uzahora uhirwa mu muryango wawe murabona ko baberewe baraberewe ariko twahuje ibiganza tukabashimira mwamfura mwe yego barabyiteguye kandi barabitojwe uyu ni wa muco utazazima umuco twibutsa amateka y'iwacu kandi tuzaharanira guhora twibuka tuzirikana n'amateka yes urabona ko intambuko iragaragaza abari bo mu ntambuko nziza yego uyu munsi wabonye imana yaguteguriye mbabarira wakiri iyo mpano impundu n'amashyi menshi maze rero Marene nawe ufashe unyakirire Jeannette ati mu mpano nyinshi nakugeneye kuri uyu munsi naguteguriye impano iruta izindi ati tuzabana ubuziraherezo amateka yacu azahora ari impanga tuzataramana kugeza mu kirambi cyo mu ijuru aho tuzataramana n'uwiteka waduteye iteka kuri uyu munsi zamura ikiganza mbihamirize imbere y'imbaga y'abantu bari ahangaha kumugaragaro bose babireba amashyi Jeannette zamura ikiganza maze ujye bukira undebere bari abasore bari hariya hirya ubabwire ati murabeho nta mesaje nkeneye nimugoroba bateguye rero kwizihiza uno munsi w'abana bacu mu muco mwiza utubereye twarazwe n'abasogokuruza muri iyo ntanga nziza duhanga amaso uko babikora barabitojwe kandi barabikize ndetse barabiharanije murabona ko bisa neza kandi bibereye ababireba ababiteze amatwi namwe mu mpange muntege amatwi nimumpange amaso ntimuri bibone ahubwo mwumve ibyo mbabwira yego urabona ko ari byiza barabikora neza muri wa muco wacu wa gakondo nongere nshimire Senga na Jeannette baduteguriye ibirori byiza birimo umuco mwiza y'iwacu tutazibagirwa umuco utazazima abicaye ahangaha nabo bahuza ibiganza ko abana bacu bakibuka umuco ndetse kandi bakawukora nk'uko twawutojwe ngaho rero nimwakirane mu muco wacu wa gakondo yego urabona ko ari byiza birasa neza umuco w'iwacu ntukazime bana bacu izo ni impundu zikwiriye kubaturwa bambaza amakuru babwiye nkuru yaha yego nkuru yaha babwira nkuru yaha Nyamurenge, du nyamurenge, kandi wacu ni mu minembwe. Du nyamurenge, du nyamurenge, kandi wacu ni mu bibogomogo. Iyi nzoga rero niyo gushima niyo gushima niyo gupfura ubwatsi ko wemerewe ariko kandi tunayigusabiraho iyo twemereye umugeni Serugabika yaratubwiye ngo niba bemereye umugeni ubashimire ariko bate cyangwa umuntu turavuze ko umukobwa azi iri mu biti bibiri yifate ariko uze kunsubiza kubyo ari byo ibindi ndashima n'ibindi ariko hari icyo udasobanuye ndakomeza gushima iri mu biti bibiri nabyo ati ndashimye oya si ya yindi y'umukene oya nari nsabye nanone kakubwira ngo hari umupfurero wigeze kuzuzwa ngo andika cyora medical tena wereze nari mvuze ngo nanone uyisobanure wavuze ati niyo gushima njye nashimye washimye yego ariko wari ugeretse ibindi ati nari nsabye ngo n'ubundi ndagusaba uradusaba ndagusaba kujya kukoshereze kuri iyi oya si iyo nzoga yo kukosha si inzoga ni ikosha ari nako gakome rero kazinduye bene Serugabika bose uko bangana iyi mitwe n'imitari abasaza abato
na kindi twari tuje gusaba uyu mugeni ariko seruga bikaya tubwiye rero ngo bamaze kubemerera umugeni bumaze gushima umusaba bakoshe umukwera nuko tukaba ari cyo rero ntambwe tugezeho tukaba twagusaba ngo dukoshe natwe tukukwere gisigaye gusaba ngo nshuti yanjye seruga bika reka nongere gushimire bagahora ushima yego yaba ari hano arahari cyane yaba ari hano uwamutwereka byaba na ngombwa akaza nkamuramutsa nibyo yego kuko gasinzi sinkoshuo sinkwero sinkoshuo ntazi nibyo nibyo Niko kagirima gese ahandi ndi mu maboko yawe yego deka aze umuramutse umenye ubwo ansabye ko mukwera yicaye hariya ariko nibyo byiza urakoze cyane urakagirima senga nabasabaga ko ahungu wanjye mwagenda mugaherekeza senga akagenda akajya ku asevu kwe bakamuramutsa ni intore yari byu ivuka ku muryango kwa Serugabika yizihiye muryango kwa Serugabika kandi araberewe atambukana ishema n'isheja ni cyogere mu ntore intambuko ye ni intambwe ze ni za gitore ahabyuka cyangwa havuka aho yiriwe haba hari umugisha tambuka neza kandi utambuka gitore izo mundu nayo masi ntago bibereye muryango wo kwa Serugabika bishimira umusore mwiza senga murababona rero bariziwe kandi baraberewe ni intore n'ikirenga mu ntore yitwa senga amasibo ari kumwe nawe murabona kubambaye neza kandi baberewe kwa muryango mwiza kwa gasete nyivuga gutyo rero nakagombye kumva amashini impundu bituruka kwa Serugabika ndetse n'amashini impundu bituruka kwa Gasita yes umukaragananga rero nawe mwishyu ryiza rituje reka nongere musabe tere intambwe ebyiri yegera imbere maze numva urufaya rw'amashyi ku mpande zose yego maze mwinginge akebuke areba aho yahoze ahagaze basa bose ni imfura nziza zo kwa Serugabika niyo mpamvu bakwizihiye kuri uyu munsi ariko muri aba bose hari uri buze gutunga inkoni ngo Yesu yaravuze ati utunga inkoni azaba ari uwo reka rero nawe ugire utunga inkoni umuhe uburenganzira bwo kukwegera kugira ngo aze kukuba bugufi amashyi menshi twakira umutoza w'umuco atambuka ahagarara iruhande rwa Senga maze rero abasore beza mugihagaze aho ngaho nongere sabe Senga n'umutoza w'umuco nabo bakebuke maze umuryango wanjye wegereje urubahesha umugisha mutambuke musoreze ababyeyi maze nabo babahesha umugisha kuri uyu munsi udasanzwe muri iyo nanga nziza umukaragananga wacu inshuti nziza nka Senga yemeye kuvuka iwacu kwa Gasita murabona ko ari mwiza kandi arizihiwe araberewe ni intore nicyogere mu ntore intambuko n'iseko byimwe biramuranga ndetse biramuhesha ishema n'isheza byo kubyuka ku muryango wo kwa Gasita uvutse heza uvutse mu ntwari ndetse uvutse mu banyamugisha barakwishimiye ibyo biganza byose n'ibiguhesha umugisha bikubwira ati warakoze muhungu mwiza kwemera kuvuka kwa Gasita barakoze rero bongera batera intambwe saba ababyeyi nabo bekere hasi mu byicaro byabo wese mu basore hari ibyicaro byiza byateguwe ariko mbere y'uko mujya kubyicaramo batatu baratambuka banze baze basuhuza insinga mubwira ati kuri uyu munsi twiziwe guhagarara iruhande rwawe nimurangiza mwicare mu bumoso abandi nabo batambuke baze bamusuhuza mubwira ati ishema n'isheja dufite kuri uyu munsi turabikesha wowe senga wowe imana yateye iteka kuri uyu munsi amateka yawe agahinduka impanga
uyu munsi ukaba wizihiwe n'imiryango yose ndetse uberewe. Reka duherere kuri izi mfura ziruhande rwe. Murabona kwintambuko n'ingendo byiza bibereye abasore beza kwa Serugabika. Ibitaramo byiza twataramanye wari mfura, tuzahora tugukumbura, tuzahora dukumbura ibitaramo byiza twagiranye. Wadutoje umuco mwiza nakwe tuzawugenderaho tugere ikirenge mu cyawo. Ayo masha bereye bari abasore beza bo kwa Serugabika barimo batambuka. Mukaragananga wacu ati reka nakwe tukwifuriza ishya n'ihirwe, uzahora uhirwa mu muryango wawe. Murabona ko baberewe, baraberewe, ariko twahuje ibiganza tukabashimira mwamfura mwe. Yego, barabyiteguye kandi barabitojwe. Uyu ni wa muco utazazima, umuco twibutsa amateka y'iwacu, kandi tuzaharanira guhora twibuka tuzirikana n'amateka. Yes, urabona ko intambuko iragaragaza abari bo mu ntambuko nziza. Yego, umuco bakurikira amategeko n'amabwiriza maze tubashe kujyana. Nimukebuke rero umuryango wanyu wa Serugabika wari ubakumbuye, barabona mwabaye beza kandi bashasha kuri uyu munsi. Murambure ibiganza mu basuhuze. Yego, ati cyubahiro mbagomba, ayo ni amagambo ya Senga. Mwakoze cyane, mwakoze cyane. Ati ndebe ko no kwa Gasita nemeye kuvuka uyu munsi banyishimiye. Mwasuhuje ababyeyi ariko abinyuma ntago bababonye. Murambure ibiganza. Maze rero hari n'indi miryango iri hirya ahangaha babasuhuza babishimira. Yego, maze umutoza w'umuco fati ya mbere ujya imbere, mutwicara abami babateguriye kuri uyu munsi. Mukomeze musurwe kandi muberwe. Protokole adufasha babereka ibyicaro byiza, mwegere ibyimbo byanyu fura nziza, ibyishimo ndetse n'akanyamuneza mubona na Senga. Nuko arimo avuga ati Imana warakoze kuba duteye iteka kuri uyu munsi. Reka rero mubyeyi mwiza, nyagorana amata n'amatungo, umusore wo kwa Serugabika Senga mwifuje ko aza maze amashyira imbundu kubwo kwakira. Yes, amashyira twese kwa Gasita, izo ni imbundu zo kwakira umusore wacu mwiza. Yego, ariwe mukwe, tuzamutetesha. Murakoze, urakagira Imana, urakagira Imana. Gase karame yakugira Imana rero nabonde ngukebe uyu musaza aramwokereza. Yego, ese ubona umuhungu wanjye? Eh, ese ugira ngo ndi kuri ubona, ntubona ko akanyaraje? Nuko ye araseka cyane, buriya ni umuntu uzi guseka. Ahubwo ikibazo mfite, yego, uwakanyaraje afite inkoni, uwanje atabona afite. Aramuzwa ni iki se? Icyo bikoze abandi baravuga ngo nitwirwaneho, ne tubona bigiye kuhinduka natwe turirwanaho. Murirwanaho? Eh, oya, none waruvuze ati urabona ataberewe. Naringi ndavuga nti ntaraberwa. Nuko kugira ngo aberwe rero, eh, hari icyo nari ngusabye. Kikinyabaki nabanje kugusaba ko nagukwera. Nuko uti ntumvera, ntukwera, ntarabona umukwe ukwera. Yego, nagiraga ngo kugira ngo aberwe kandi aseke. Nuko agubwe neza. Ah, nuko umukunzi wiwe Ingabire yaza akamwicara iruhande, nanjye nkabona uwo ngwa uwo mukwera. Ugeze neza kandi nabikubwiye, nakubwiye ati umwana yari yavutse. None Gabiro asaba gutegura ingobyi baheke. Hano wavuze ngo urihangana. Ikintu twize nyine twigishijwe kuri Nyagisozi ni uvumilivu. Ni uvumilivu. Urakoze cyane. Kandi n'abatokwiga se uvumilivu n'abo ku murimo rwose. Oya, zimubizi abo ku murimo gabo kwihangana niko kwari. Ni kwisumba zose. Hanyuma reka nisabire umusore w'ibanje, genda sha, genda ubwire wa muzeyi uzuke uhagira umwana amujishe aze nabo n'inkoni ntiyikange. Arakoze rero abafata amashusho namwe nababwira iki? Uyu ni umunsi utazagaruka mu mateka y'umuryango wa Gasita ndetse na Serugabika. Amafoto meza kuri wese utabaye ahangaha. Hari abahoze banyandikira bari bwota amasimbi bansa bati turifuza natwe gukurikirana bino birori. Amasiba atandukanye rero arimo atambuka, zangombye kumva amashyi menshi kwakira aya masiba atandukanye mu kabyaramwe.
Yes, is a mundo niza zibereye abeza biterane bisakuzo byiza. Niba rero babangutse kandi nibatengushe umubyeyi gasita ndetse na serugabika. Namereka nsaba kubategerezanyije duhuze ibiganza tubakire mwaka byarama. Yego. Matana matungo mwansabye ko mushiki wanje ari buteboke kandi yabikoze nasabaga ngo mwegere ijuru namwe muheshe umugisha kuri uyu mwanya reka mbahe umwanya ijambo ryo nibyanye murakoze Diego. Diego, para cosa c'è? Diego. Mwijwi rituje rero mukaragananga wacu matana matungo mwansabye ko mushiki wanje ari buteboke kandi yabikoze nasabaga ngo mwegere ijuru namwe muheshe umugisha kuri uyu mwanya reka mbahe umwanya ijambo ryo nibyanye murakoze Diego. Diego, para cosa c'è? Diego. Mwijwi rituje rero mukaragananga wacu bamwegere bahagarare bugufi bwe ibuka ibyiza mwabanyemo iyo foto ni foto y'urwibutso kugira ngo azahora azirikana uyu munsi mwabaye bakuru be beza umubera ababyeyi kandi nubwo muri bato ntago muri gito iyo ni foto y'urwibutso murakoze rero protocole idufashe itwerekere ibyicaro byiza bakuru ba Jeannette kugira ngo begere mu byicaro byiza bateguriwe mwarakoze cyane babyeyi beza muraberewe kandi urabona ko ni amateka Imana yaremye kuri uyu munsi aho Jeannette na Senga amateka yawe yabaye impanga ati warakoze cyane mukuru wacu ni foto y'urwibutso tuzahora tugukumbura ariko ntabwo tugiye kure uri bugufi bwacu inama zacu n'izawe zose zizakomeza zibe ubwunge batatu maze rero nsabe Senga yegere iruhande rwawe mukebuke murebana maze mwifurizanye ku buzima bwiza muzamuye ibirahure hejuru yego reka mwongerere izuba nanjye rya rimere nabi mwongere kandi yes murakoze cyane bashiki wanjye bambwira urugo biwacu nimunyakirire ibyo byanze maze mugende mutwicara abami twateguriye Senga na Jeannette abafite impano rero zitandukanye batera intambwe mu ntambuko nziza y'iwacu banyegere Senga yateguriye impano nziza impano iruta izindi kuri uyu munsi umukunzi we Jeannette maze Senga ushira impumu yama mega yo kuri WhatsApp ntabwo ari bwongere gushira Jeannette nawe ati cyagiye mama yambwiraga ati ati mbyuke nkora uturimo two mu rugo
nkamubwira ati mama itonde ndaje mbikore kandi ntegutse ariko umutima utuje umerewe neza kiraga uyu munsi stop reka rero muri yo nanga nziza DJ akomeza mbe bugufi mu kananga keza na musabye mubera rugo kwa serugabika na watambuke yegere senga senga rero ati kibuka ndebe mukunzi uyu ni umunsi wawe kandi ugomba kwishimiramo iyi mpano isobanuye byinshi ku buzima bwawe ntabwo tukiri babiri turi umwe shyizeho iherezo y'ibibazo wibazaga byose uyu munsi wabonye imana yaguteguriye babarira wakiriye iyo mpano impundu n'amashyi menshi maze rero Marene nawe ufashe unyakiriye Jeannette ati mu mpano nyinshi nakugeneye kuri uyu munsi nagutegurira impano iruta izindi ati tuzabana ubuziraherezo amateka yacu azahora ari impanga tuzataramana kugeza mu kirambi cyo mu ijuru aho tuzataramana n'uwiteka waduteye iteka kuri uyu munsi zamura ikiganza mbihamiriza imbere y'imbaga y'abantu bari ahangaha kumugaragaro bose babireba amashyi Jeannette zamura ikiganza maze ujye bukira undebere bariya abasore bari hariya hirya ubabwira ati murabeho nta mesaje nkeneye nimugoroba yego ati nyuma rero yo kuba impano iruta izindi uri umwiza ubereye guturwa ibyiza kandi bihumura neza ati imana isobanuye byinshi mu buzima bwanjye ndetse izahora itoshye isobanura urukundo rwanjye ukuntu ruzahora rutoshye mu buzima bwacu nka cya giti cyatewe hafi y'umugezi reka rero amushyikirize iyo mpano yego akebuka mu bwitonzi bwiza Jeannette nawe yakira impano y'umukunzi ariko abo babyeyi n'izo mpundu zo kwa serugabika rwose nkomeze nzumve nzagaragare neza barakoze cyane barakoze cyane ati akebo kajya wamugarura Jeannette ati nanjye mukunzi ndagushimira naguteguriye impano kuri uyu munsi reka nanjye ngushimire nkugaragariza ibyishimo naragukunze kandi naguhisemo mu basore benshi barudasongaho kwa serugabika ariko uyu munsi imana itwandikiye amateka ati nanjye rero hari impano naguteguriye reka mu mafoto meza n'amashusho meza mwongere murebe hano kugira ngo ifoto igaragare neza barakoze cyane maze bamaze kwakirana no gushimirana mu mpano zitandukanye abandi natwe nimba tutabafitisha ari tubakomera amashyi yego Jeannette ati mukunzi wanjye senga uyu munsi waje iwacu twagukinguriye ibikingi by'amarembo kugira ngo useruke iwacu kandi useruke gitore nyemerera kufata ikiganza maze ngo utambagize iwacu ababyeyi baguheshe umugisha kuri uyu munsi Jeannette ati reka njye kukwereka umuryango ba sogokuru ba data wacu ba marume maze begereshe urubakwakire baguheshe umugisha kuri uyu munsi muri iyo nanga nziza maze nkuza yego ati nyamasengesho ba sogokuru mwansengeye dore nguyu ubona bazaniye nagerageje kwitwara neza ku nama zanyu ndetse n'impunguro mwagiye mu nguyu ubona akunze ngiye imfura yo kwa se serugabika yemeye kuvuka iwacu murabona rero ko baberewe kandi bameze neza Jeannette asuhuza ababyeyi murabona ko baberewe Pare na Marene abatoza bacu yego urabona ko ari byiza bibereye ijisho ababyeyi beza imfura zo kwa serugabika ati warakoze mwana wacu kumvira inama zacu amasengesho yacu yarakoze kandi yudasanzwe ni amateka mu mibereho ya senga yo kwishimira uwo imana yamugeneye ku munsi izo mpundu n'ayo mashyi ndimo numva kwa serugabika n'izihoraho zihora zishimira ibyiza byaje kwa serugabika baraseka bishimye ibyishimo ni byinshi
baramuhobera bamubwira ati warakoze cyane abasumba bamuhesha umugisha Jeannette yakirwa n'amashyira impundu ibasumba bivuga ngo warakoze cyane murabona ko bizihiwe kandi erewe uyu munsi naganirije nshenga turavuga ati uyu munsi tuze kubashimira nsenga aravuga ati ababyeyi bareze neza ni ngombwa kubashimira ati mwarakoze amagambo nitwayabona dusobanura igisobanuro cy'uyu munsi ariko mwumve ko tubashimiye kandi tuzahora tubashimira muzaduhore hafi turacyari abana turacyakeneye gukurira mu biganza byanyu uyu munsi Imana yagize neza mureke dufatanye namwe kwishima ababyeyi rero begere bugufi maze muri iyo ntanga nziza tubagezeho impano senga yabateguriye ari kumwe n'umukunzi we Jeannette reka tusabe papa wa Jeannette atambuke babanze baguhe iryo kamba ufate kuri iryo kamba papa tega ibiganza ari kumwe na mama Jeannette na wamwegere bose barikozeho maze ifoto ibanze igaragare amashyi menshi dushimira umusumba Foster imana ihindure amateka kuri uyu munsi murabona ko aberewe arambura ibiganza avuga ati nimufasha namwe dushima imana ikoze aya mateka ati rero nyuma yo kugushyikiriza iryo kamba ry'ababiharaniye twemerere twegereze inkoni y'ubutsinzi nawe twemerere uyitwakirire muyitambitse kugira ngo ifate igaragare neza muyitambike yego maze murebe hano abafata amashusho bigaragare neza maze rero ayitunga mu kirere avuga ati dore ubu ni ubutsinzi imana impaye kuri uyu munsi ati mubyeyi mwiza warakoze cyane ati akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu murabona ko ababyeyi biziwe kandi bishimye ati mubyeyi mwiza wibarutse Jeannette warabyaye uraheka ati Jeannette abyibuka yahoraga avuga ngo mama na ukamwumva mu ijwi rituje ukaza umusanganira ukamubwira ati mukobwa wanjye mwiza ndahari ku bwawe ati uyu munsi nta mfite yo kugushimira ariko ma wumve ko ngushimiye mama reka rero batambutse iyo mpano ati harimo ibyiza byinshi ibihumura neza bya bindi bikwiriye guturwa umubyeyi ayishyikiriza senga ndetse na Jeannette ayo ni amateka Jeannette yasangije senga baravuga ati reka dushimire umubyeyi wibarutse Jeannette reka batwemerere rero papa Jeannette na mama Jeannette bakore kuri iyo mpano muyitambike kugira ngo igaragare neza yego Jeannette hagarare neza ifoto igaragare neza kandi bizihirwe uyu ni umunsi wanyu yego urabona we Jeannette arakoze mama wa Jeannette azamura icyo giseke akigifite azamure kiriya giseke maze ababyeyi bamuvugirize impundu bamushimira yego mubyeyi mwiza maze rero mukore mu biganza by'abana mubashimire mubabwira ati murakoze cyane urabona ko hariya amashusho agaragara neza murakoze mutambuka rero musubira mu byimbo byanyu bahoze ibiganza babashimire mutambuke mu ntambuko nziza bagasita nawe babakira bababwira ati mwarakoze cyane mwarabiharaniye reka twinginga ababyeyi beza bibarutse senga nabo begereje papa na mama mwibarutse senga nimwegereje ndabona amashyi n'impundu bituruka kwa Serugabika bashimira ababyeyi babyaye bakarera kandi bagatoza umuco bikabakundira murabona ko mama wasenga urabona ko papa wasenga baraberewe barizihiwe mu gihagaze aho mubyeyi hari amagambo Jeannette yantumye ati amateka yanyu arivugira ku musore mwiza witwa Senga ati uyu munsi Imana yaremye amateka ariko namwe mwabigize mu ruhare reka duhere kuri papa wa Senga mubyeyi mwiza wabyaye Jeannette Senga yamusangije amateka yanyu bajya inama baravuga ati umugambi mwiza ni uwo kubashimira kuri uyu munsi ati ngiri ikamba ryambikwa intore zabiharaniye twemerere nawe uryakire maze uritege munyito nziza ibereye umubyeyi wibarutse Senga amashyi menshi yo kwa Serugabika bashimira umubyeyi wabyaye kandi akarera ati nyuma yo kugushyikiriza iryo kamba twemerere iyi nkoni y'izahabu twaguteguriye kuri uyu munsi tuyigushyikirize muyitambitse
araza kwitunga mu kirere nk'ikimenyetso cy'ubutsinzi kw'Imana ihinduye amateka kuri uyu munsi. Maze papa senga nayitunge mu kirere avuga ati kuri uyu munsi ndanesheje nka kwa kundi munsi yanesheje urugamba. Ayo macabereye umuntu wanesheje kuri uyu munsi mwakabyaramwe. Umubyeyi wabyaye neza agatoza inama kandi bikamukundira uyu munsi agomba kubyishimira. Mama mwiza, mama ntagereranya n'abandi. Ayo ni amagambo y'abana bashimira umubyeyi wibarutse senga. Ati warakoze cyane, warabyaye urarera, niyo mpamvu kuri uyu munsi senga yicaje abantu bangana gutya. Aragushimira. Jeannette akavuga ati kunze inama yo kugushimira mubyeyi mwiza, naje mu biganza byawe uzaduhorere gutyo. Reka rero bamushyirize iyo mpano, maze rero muyitambike kwa kundi kugira ngo ifoto zize kugaragara neza. Papa nawe ayikozeho kugira ngo ifoto igaragare neza. Maze rero mama tunga igiseke hejuru avuga ati Imana yarakoze natwe uyu munsi turanezerewe. Yego. Bagihagaze hariya, bagihagaze agifite n'icyo giseke, urakoze uraza kumutwaza mu kanya. Reka nsabe papa wa Jeannette na mama wa Jeannette batambuke. Iyi foto itabonetse uyu munsi umushahara wanjye barawukubana zero. Niyo mpamvu rero nanjye ngomba kwishakira agahimbaza muziki. Yego. Papa rero wa Jeannette atambuka, munyemerere mukore muri ubu buryo. Papa wa Jeannette na mama wa Jeannette bahagarare, nkeneye iyo foto muhagaze gutyo. Ndongera mbabwire ukuntu muza kubigenza kugira ngo amafoto agaragare neza. Maze yego, igiseke akegeze bugufi. Nongere nsabe papa wa Senga asange papa wa Jeannette hariya, mama wa Jeannette asange mama wa Senga hariya kugira ngo ifoto zigaragare neza. Yego, murabona ko babere. Murabona ko baberewe. Mugihagaze gutyo. Data mubyeyi mwiza wibaruka Jeannette, mubyeyi mwiza wibaruka Senga. Nimumpere Senga uburenganzira amazira ngofero ayitege kugira ngo yizihirwe nawe kuri uyu munsi. Ifoto igaragare neza. Senga muhungu wanjye tege iyo ngofero maze nawe kugira ngo ifoto igaragare neza. Yego, mu kinyabupfura cyiza rero ababyeyi ati nawe yitege muhungu mwiza maze ufate iyo nkoni y'ubutsinzi nawe uyu munsi wanesheje. Ifoto zigaragare neza. Abadafite ishyari duhuza ibiganza dushimire ino miryango yombi. Yego, maze rero munyemerere musuhuzanye ababyeyi ku mpande zombi maze mwegere ibyicaro byanyu byiza. Mama Jeannette ahobera mama Senga avuga ati warakoze mubyeyi mwiza. Pastor Foster ahobera umubyeyi wibaruka Senga ati mwarakoze. Ati reka dusuhuze abana nabo tubaheshe umugisha. Yego, urabona ko baberewe rero basa neza. Reka mbasabe mwongere musubire mu byicaro byanyu byiza maze abicaye babahanze amaso n'abahuza ibiganza babashimire ibiganza byanyu hazahora zirikana inama zanyu ndetse n'ukuntu mwamuhoze hafi. Uyu munsi ni umunsi w'amateka mubyeyi mwiza, uraberewe kandi urabikwiriye. Reka mutambuke muri kumwe n'umubyeyi mama wa Jeannette babashyirize iyo mpano. Maze rero iyo mpano mwese muyikozeho ibiganza, dushimira umuryango wa Pasiteri Kamandwa. Mwarakoze cyane babyeyi beza, abana barazirikana ineza yanyu. Iyo mutaza kubahesha umugisha uyu munsi ntago wabahagaze gutyo. Mwarakoze cyane, mwongere kandi munyemerere musubire mu byimbo byanyu. Reka dusabe amateka yawe n'igisobanuro kuri uyu munsi. Muri umuryango mwiza ukwiriye gushimwa. Ishema n'isheja bigaragarira mu ntambuko yanyu. Murizihiwe kandi muraberewe. Mwarakoze muryango mwiza wa kwa Mugaju. N'umuryango wa Pasiteri Mugaju rero utambutse kugira ngo ushimirwe. Muhagarare neza rwose mushize impumu. Uyu munsi ni umunsi wanyu.
iyo mpano munyemerere kakayikoreho nabashoboka bamwegereye namwe muyikoreho nk'ikimenyetso cy'ubutsinzi ku muryango wa Mugaje. Imana ibaho umugisha muryango mwiza mwarabiharaniye kandi mubigezeho. Abicaye namwe munsi ibiganza dushimira umuryango wa Mugaje. Tusabe umuryango wa Zakayo, famiye Zakayo begereshuru bashimirwe. Ati mubyeyi mwiza uri igisobanuro cyiza, warakoze cyane. Inama zawe Jeannette arazibuka, kandi kenshi yaganiriye na Senga yagiye abimuganirizaho bajya inama nziza baravuga ati uyu munsi bagushimira. Ni Imana baguteguriye, warakoze mubyeyi mwiza. Wegera abana kugira ngo ifoto igaragare neza, maze iyo mpano munyemerere muyikoreho. Ati turi umuryango mugari kandi mwiza, turi benshi beza kandi babereye kwizihiza umuryango wa Zakayo. Ati kuri uyu munsi dutewe iteka n'Imana kuba turi kumwe n'abana bacu mu birori byiza. Kaka yegere Jeannette, sogokuru yegere Senga, maze iyo mpano muyikoreho by'umwihariko kaka na sogokuru n'abandi buri bukundire bose, iyo mpano tuyikoreho. Yego, umuryango mwiza wa Zakayo mwarakoze cyane, mwisubirire mu byicaro byanyu. Reka dusabe famiye Mahenge itambuke bayishimire. Ati muryango mwiza namwe muri abo gushimirwa kuri uyu munsi udasanzwe, umunsi Imana yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Kaka mwiza amateka yawe arivugira, warakoze cyane kuri uyu munsi turabigukesha. Ati mwarakoze, batambuka kugira ngo nabo bashimirwe mu ifoto nziza. Murabona rero ko umuryango uberewe kandi usa neza kandi wizihiwe kuri uyu munsi. Murabona rero ko basa neza, murakoze cyane muryango mwiza. Maze rero ku muryango wa Jeannette munyemerere tube ducumbikiye ahangaha, turaza gusubukura undi mwanya. Ababonye impano n'abatazibonye ku muryango wa Jeannette, duhuze ibiganza dushimira abaduhagarariye. Yego, reka rero dukebuke tujye ku muryango mwiza, umuryango ubereye inshuti zo kwa Gasita, umuryango wa Rugabika. Munyemere rero dukebuke umuryango mwiza wa Senga, maze impano nabonye ahangaha uretse iyanje irimo gusa bambwiye kuri mu nzira iri kuza, ariko abandi bose ngira ngo impano bazigenewe. Nimuhuze ibiganza n'abatarahamagarwa baza gufata izo mpano kugira ngo twishime. Yego, murakoze cyane. Reka dusabe umubyeyi mwiza, umubyeyi dukesha byose kuri uyu munsi, Papa Senga yegereje urumaze, abana bagushimire mubyeyi. Natambuke. Birumvikana ko agomba kuzana n'umubyeyi ariwe Mama Senga kugira ngo bashimirwe kuri uyu munsi. Yego, barakoze cyane. Batambuka bagasubira mu byicaro byabo byiza, bagihagaze aho ngaho. Ati na Mama Senga turamushimira kuri uyu munsi. Reka batambutse iyo mpano bayimwegereze. Barakoze cyane. Barahita hakurikiraho famiye Musonera ndetse na Ompiezo abeyitegura. Babyeyi beza musubira mu byicaro byanyu, famiye Musonera batambuke bashimirwe. Uncle Nzov na wabe yitegura kugira ngo atambuke. Mwarakoze cyane muryango mwiza wa Musonera, ibyiza byanyu birivugira kuri uyu munsi, niyo mpamvu bagiye kubashimira.
Yamano, questo tuo coro, Girango, i fotonzi, se vuoi, so Iva Vere, Humuriango, Mizam, Sonera, Igaraga. On Crenzo Fu, Yajerisho, no, Shimirwe, Yego. On Crenzo Fu, ora cosa c'è? Romo Jay Miza, Amateka Yawe, Nijisovan Rochisa, Kumuriango, Wasenga, Jeanette. Reka bagushyikirize iyo mpano Sister Wasenga Famille Semahoro bahaguruke nabo bashimirwe Famille Semahoro batambuke bashimirwe Yego Famille Semahoro batambuka bashimirwa barakurikirana na Famille Muramira Famille Semahoro murabo gushimirwa mwarakoze cyane uyu munsi no munsi w'amateka mwabigize mu ruhare Iyo mpano ni impano yo kubashimira. Ati ni impano y'umwihariko ku muryango mwiza wa Semahoro Senga yateguye. Abanze amurike mu kirere ati uyu ni umudari w'ishimwe wo gushimira umuryango mwiza wa Semahoro. Maze unyemerere mpambika uyu mudari. Wow, ariko amashyi menshi mwoka byaramwe. Ati uyu muziranenge iki kibondo kiri aha ngaha nacyo gikwiriye kugaragara mu ifoto. Nk'umuryango mwiza wa Semahoro yego maze rero arakurikirana na Famille Muramira batambuke nabo bashimirwe tureta dukurikirana na Shanga Esther nawe atambuke ashimirwe Yego. Shanga Esther tugize vuba kugira ngo ducunguze uburyo umwanya. Yego. Arakurikirana na Famille Fabrice. Arakurikirana na Munyamahoro twihuse. Munyamahoro Aba bose rero bafite ibigwi ndetse n'igisobanuro gihagije. Warakoze cyane Munyamahoro, Bizimana be bugufi nawe ashimirwe. Bizimana be bugufi. Arakurikirana na Nyakiza. Warakoze cyane, warakoze Bizimana. Ibyo wakoze abana barabizirikana baguteguriye impano kuri uyu munsi. Nyakiza nawe abibugufi ashimirwe Nyakiza arakurikirwa na Nyabikiza Warakoze cyane mubyeyi iyo ni imana yo kugushimira Nyabikiza abibugufi kugira ngo nawe ashimirwe Yego Nyabikiza arakurikirwa na Mama Sako Warakoze cyane mubyeyi Nyabikiza Abana baragushimira warakoze Mama Sako atambuke nawe ashimirwe Mama Sako arakurikirwa na Famille Antoine Mama Sako niba atari bugufi Haza umuntu akayimufatira kugira ngo aze kumushyikiriza ubwo butumwa Ok, Famille Antoine batambuke nabo bashimirwe. Ducunguza uburyo umwete. Famille Antoine irakurikirana na Famille Pastor Deo. Famille Antoine niba batari bugufi. Reka turabagarukaho Famille Pastor Deo. Yego. Pastor Deo. Araje, ok. Mubyeyi mwiza. Warakoze cyane mushumba Senga arazirikana ineza yawe no kumuba hafi iyo ni impano baguteguriye n'umuryango wawe Famille Pastor mudaheranwa yegereje nawe bamushimire yego turi mu mwanya w'abashumba mushumba mudaheranwa nawe atambuka
Harabo numvaga bahuza ibiganza bashimira abashumba ni mu bihuze rwose tubashimire abana ababyeyi kandi badufasha mu mirimo itandukanye ndetse yingira kamaro muri ubuzima bwa munsi mushumba mwiza mwarakoze akurikirana na sogokuru bitwenge David ati mugihagazaho uyu mubyeyi nawe arakeneye kuba bugufi bwa mushumba yego aha reka dukurikizeho sogokuru bitwenge David atambuka ashimirwe mushumba yemye rwose ni mu mushimira asubira mu byicaro bye yego sogokuru bitwenge ashimirwa warakoze cyane mubyeyi iyi ni impano yo gushimira umuryango wawe arakurikirana na sogokuru sorry arakurikiranwa na Harrington yes Harrington atambuka ashimirwa kuri uyu munsi yego ni impano yo kugushimira warakoze cyane arakurikirwa na mama bamushyikiriza impano bamushimira yego mama Donavine atambuke nawe ashimirwe mama Donavine yego arakurikirwa na famille Pastor Patrick kugira ngo nawe ashimirwe mubyeyi mwiza mama Donavine baguteguriye impano yo kugushimira warakoze cyane nibagushyikiriza iyo mpano yego urabona ko nawe byamutunguye ati mwakoze cyane murantunguye cyane kuntegurira impano abana banjye reka rero iyo mpano bayibashyikirize bakurikirwe na famille Pastor Patrick wow reka babashyikirize iyo mpano barakurikirwa na famille Pastor Patrick murakoze cyane muryango mwiza famille Pastor Patrick turi mu mwanya w'abashumba amavuta yabo atubeho kuri uyu munsi yes iyo mpano rero muryango mwiza ibagereho turakurikizaho famille Matayo ndetse na Cedric babe bugufi famille Matayo batambuke bashimirwe famille Matayo arakurikirwa na Cedric bihuse nabo badufashe abafite amatsiko mwihangane namwe muraje mugerweho famille Matayo niba atari bugufi reka dusabe Cedric atambuke ati ni Matayo na Nyabatoni niba atambuke bashimirwe kugira ngo bisobanuke neza barakoze cyane Cedric abe bugufi nawe tumushimire murakoze cyane Cedric yo urakoze cyane famille Matayo yaje okay Sankara brother atambuke ashimirwe arakurikiranwa na Ndabaramiye na mama Russ yes Sankara brother warakoze cyane Imana bayigushyikirize ati nubwo uri muto ntabwo uri gito warabiharaniye kandi ukwiriye gushimirwa yego Ndabaramiye ashimirwe ati Ndabaramiye warakoze cyane uri igisobanuro cya byinshi turagushimiye warakoze mama Grace atambuke ashimirwe Marene warakoze mama warakoze cyane utoza umuco mwiza warakoze arakurikirana na Ngwanyi Ngwanyi nimba ari bugufi atambuke nawe wamushyikirize impano Ngwanyi atambuke arakurikirwa na Mohora Kay Mohora Kay akurikirwa na Sandra
famiye rugomba batambuke famiye rugomba nabo babe bugufi bashimirwe famiye rugomba barakoze cyane turaba turi kugana ku musozo w'impano tugiye gusoreza ku muvandimwe ufite igisobanuro cyinshi arakoze cyane reka rero banyegereza impano ya Tony Miki kugira ngo bayimushyikirize abafite iyo mpano babe bugufi ati impano yiwe ni impano batari buze kubasha guterura kugira ngo igere aha ngaha ariko barambwiye ngo tumushimire mubyeyi aho uri hose mu magambo meza ya Sengati warakoze cyane arazirikana ibyiza byawe byinshi ati kandi neza yawe uzayihorane atari kuri Senga ndetse n'abarumuna be bakiri inyuma uzakomeza wabere umugisha aya magambo n'igisobanuro cy'ibyo wakoze n'ibindi byinshi kirimo ukora atari ko dusoje tuvuga ngo uzaduhorere gutyo abari hano namwe dushimire uwo muvandimwe muri iyo mpano kuko n'igisobanuro gikomeye cyane mu mateka ya Senga na Jeannette maze rero twese bicaye ahangaha duhurije ibiganza hamwe dushimira ababonye impano kugira ngo reka duhuze ibiganza rero dushimire abashimiwe kandi baduhagarariye byari byiza maze rero munyemerere kandi Jeannette na Senga mwongere musubize iyo nkoni y'ubutsinzi Senga kugira ngo atambuke tugana mu byicaro byacu byiza yego babahaye inzira nziza ngo mutambuke murabikwiriye kuri uyu munsi umuco tuzahoramo kandi tuzaharanira kutazazima bateguye rero kwizihiza uno munsi w'abana bacu mu muco mwiza utubereye twarazwe n'abasogokuruza muri iyo ntanga nziza duhanga amaso uko babikora barabitojwe kandi barabikize ndetse barabiharanije murabona ko bisa neza kandi bibereye ababireba ababiteze amatwi namwe mu mpange amunega amatwi ni mu mpanga amaso ntimuri bibone ahubwo mwumve ibyo mbabwira yego urabona ko ari byiza barabikora neza muri wa muco wacu wa gakondo nongere nshimire Senga na Jeannette baduteguriye ibirori byiza birimo umuco mwiza y'iwacu tutazibagirwa umuco utazazima abicaye ahangaha n'abahuza ibiganza ko abana bacu bakibuka umuco ndetse kandi bakawukora nk'uko twawutojwe murabona ko baberewe iyo foto nziza igaragara mu mafoto meza amafoto y'umuco w'iwacu bana bacu umuco wacu ntukazime tuzawuharanire mfatarembo ni wowe wayijyanye yego wijyanye ari nk'ikinze bisobanura ngo yari ifite yayo yego ati none reka nguhundi munani unawushorere ati urabafite abahungu benshi nguhaye yego ati mushorere uyu munani mushikirize gasita yego mumubwire ngo kuvuga umukobwa wawe wamwemereye kandi ukamukunda kuko yagukeneye akunyoteye kandi ukamumara inyota ati none fata inyana umunani amba inyana umunani zisanga gaju ikinze zibe nk'icumi yego arazimpa nzisize mu kiraro cyawe nyakubyara ndagira ngo ufashe abungeri bakareba icyo nzi nuko bazishima kuko n'ubundi ntanga mbizava pasevugabika akaba ari bo umunani naje gushorereye kandi serugabika arambwira ngo ubutegeke serugabika arambwira ngo ubutegeke urugabure ukwize igisigabiro akabyara urakagira imana shiti yanje uti nazanye inyana umunani zisanga gaje niyayo urugabure ukwize yego nanje reka nkwemerere urakagira imana bona umunani mwiza uragahora wemere kandi mwamuhaye amashyi umaze soni mumumereye amashyi
Munani wawe turabakiriye. Turagahora wakira. Hanyuma ijambo rya kabiri waravuze ati gabura ukwize. Yego. Ngiye kugabura rero. Rwose. Munani wawe umpaye nawe ubonye wageze mu kiraro ngo ku inka zirindwe. Usanga rwogera. Kurongoranyije inka zitatu. Urakagira inka. Ahasigaye. Numumvera amashye. Numumvera amashye. Izo. Nizo guheraho. Yego. Ariko kandi n'izindi zose. Nizabana bacu ndabyemera rwose urakagira imana subgano nurakagira imana nawe ahasigaye ngira ngo twakwikomereza igitaramo cyacu umwana akategura mu bindi bigiye gukurikiraho rwose ari indi demande indi demande eh yabura se mu gabo rwose niko niko ndabizi oyaga nuko sindakuri ngo mbari ntoki mu ntoki mu rujo yego eh nanone hamwe no gushima nkomeza nshima yego reka ngushime kandi mu byukuri mbanze shime amagambo akurikirana yego naragusabye rero narakurose kaserugabika yego nkurose ndakuzindukira urabinkorera icyo naje saba cyose waranyegereje kandi untega intebe z'abakwe uranzimanira ndishimye akindi nasabaga nyaruriya mugeni yego kumarembo yose umunsi fatirembo wamfashe nk'umukwe kugeza uno munsi urankosheje ndagukwiriye igisigaye rero nagiraga ngo nanone ni hahandi takindi nakora kwa serwa bikubwira ngo bishime nuko nanone mpaya amukovwa rihe naze nagiraga ngo nyakugira imana yego nanone niba umpaye umwana wanje nakeneye nkwa nawe ari we wawe ndagiraga ngo nanone uje kureba umunsi uzamumpeke ntishize irashize irashize igisigaye nyakugira imana uje kumperaho umunsi mwiza reka ndeke kukurusha yego ngutere iki gisakuzo ni wowe ubizi uko nzazi wawe yego urifuza ko nzaza ryari ndifuza kubaza ku itariki 14 nuko z'ukwezi kwa 10 yego mu masaha 9 nzaba niteguye nakwiteguye rwose reka ndeke kukurusha yego genda utwitegure kuri iyo minsi uvuze yego y'uko kwezi yego muri ayo masaha nakagira ubusabane tukusa ni ingabire kwa se rugabe kasi byo kugira ngo tugushikirize mu mwitegure rwose turakagira imana turakagira imana asante cyane murakoze duhuze ibiganza nanone twongere dushimira abasaza bacu baganiriye neza ariko turacyatarama inshuti nziza zo kwa Serugabika tumutwemerere uyu mwanya tubanze tubatambagize mu byiza byo kwa Gasita tubanze tuganire mushirimo ndetse na Jeannette Begerejuru ndetse n'umutoza w'umuco Parimarene Mwegerejuru mutambu kwa gasambo naringi imirimba kwa maru mesi miyoni mwene mutumbi ngabo y'abanyabyinshi fatingo nindagiye ciye mu marungu kwa mushabizi mbahaye bwakeye fatanya ntware na kirumba ndara mu gatanga kwa mutanga ugatanga kwa mutanga wabasegeye bambaza makuru babwiye muru yaha ye muru yaha babwira muru yaha ndumunyamurenge ndumunyamurenge kandi wacu ni muminembwe chanzo kuvugisha mukeha nja kuramutsa kabandi uwo munsi naraye mu bijombo kwa mushishi
bijombo kwa mushishi utware wanje we burakeye ndagiye funguza kwa rutonesha wabahiga kukabara jaukira mu mizinga kwa simba ne miposho rya kwa nayoberwa mu mikarati kwa nayoberwa mu mikarati bamba za makuru babwiye muru yaha yewe muru yaha babwira muru yaha dumunyamurenge dumunyamurenge kandi wacu ni gahororo dumunyamurenge dumunyamurenge kandi wacu ni kundondo ndaye urakeye ndagiye ja ukarwere maze bakirane kugira ngo twese baduheshe umugisha wo kuza kugubwa neza n'amafunguro ndetse n'amata mufundire ibyo byansi ati nimwike hasi kuko mugomba kubikora mutuje kandi mushize impungu nimufundire ibyo byansi yego ngaho rero nimwakirane mu muco wacu wa gakondo yego urabona ko ari byiza birasa neza umuco w'iwacu ntukazime bana bacu izo ni impundu zikwiriye kubaturwa mwongere kandi mu muco yego yego murakoze cyane murakoze cyane za iyo bisangiwe tumaze gusangira ibi nibindi dukomeza tubisange niko bisanzwe kuko ari wowe waswitch yego gatano rero ndagushimiye watukanye kandi uko niko turadushoboye kwakira yego kandi nibwira ko ari kwiza gatano rero akanda kanozage murakoze cyane kumanukiri ya misozi tuzorushe kanda gasiga kwa tushikirisi kusaza mkuru yeka kire mbo kato mwari kifura yeka tata aza tufuga nezi mrakuzi cha aleishi tusigara na yeka na mtu sawa fukikiri vindi asiga imo genda ama hro ima mrakuzi cha raka gidima tulikumwa yeka yeka barakoze cyane ababyeyi bacu abiziguye mu ntize amashyi dushimira abasaza bacu baganiriye neza badutaramishije neza kandi ni ifura nziza mwakoze cyane reka rero nsabe abiziguye begere juru twatangiye twiragiza Imana twongere tuyisabe kugira ngo ikomeze kubana natwe ndetse no mu birori bikurikiyeho ndanza kwinginga umushumba Gatwari Herman yegere juru adushimirira Imana yabanye natwe muri iki gitaramo maze Mwami Imana yacu turagushimiye turashima ineza yawe twabonye turashima umugambi wawe utangaje ugenda uhishura mu bihe bitandukanye turagushima kubwo ibirori byiza tugiriye hano turagushima kubwo imiryango wahuje kandi ukayihuriza mu ntego nziza y'Imana turagushima ko ibyo byateganijwe hano byose byagenze neza tukuragije ibiri imbere kuko ibirori birakomeje komeza ubane natwe kandi ukomeze guha umugisha izi gahunda zacu zose urakoze Mana kuko wumva gusenga ubisabye Data mu izina rya Yesu Kristo